Ngiye he? Ngiye he? Ese urambaza ngo ngiye he? Kabika ngo mbaza aho ngiye cyangwa nkubwira aho ngiye? Ako gasuzugura kawe ndakarambiwe. Ubu iki gitondo ubyutse urya hiye? Byose birakureba. Ngo iki? Ariko ntushobora no kubyuka ngo ube wabanza ngo woze ibyombo nibura? Wumva mbyukiye mu byombo utari ahangaha. Ngiye noza ibyombo? Ndi umukozi wa hano umemba ku kwezi cyangwa? Iye, ni uko usigaye umbwira? No gufata itorosho ukaba wanyuze ahangaha ntushobora kubikora? Gakore nyine, niwe wakiyemeje. Kandi wa mwana we urananiye. Aho se haracyarimo amazi? Eh, yashize ahubwo, ariko ntanatinze. Ugiye hehe se? Hari akaraka bampamagayemo. Akaraka karimo akantu se? Ntabwo ibya bintu nyine bisanzwe biri aho ngaho. Ariko cike, nta kintu ushaka kukubwira. Iki? Mushiki wawe arananiye, mushiki wawe Fiesta arananiye, arananiye. Nkubwize ukuri, uzi ibimbayeho muri iki gitondo? Agire gutya nsange hariya noza ibintu, mubaze aho agiye. Uzi ukuntu ansubije? Uzi agasuzugura ndebanye? Ngo ntabwo ngo nimbyoze, ngo ni njyewe ugomba koza ibintu. Nkamwe koko nzabagire, Muri iki gitondo wababyutse ajya hehe? Yasireyinze, yigeze umubonye uko yagiye ameze, biteye ubwoba. Ariko mama, njye ndakeneye ko tuza kwicarana tukaganira nawe. Birumvikana yego ibyo abagukoze, kuko uburyo bimbwiyemo bigaragaza ko byakubabaje, sibyo? Ariko njyewe nk'umwana mu rugo mukuru, ntabwo agomba kukunanira mpari, sibyo? Ishuri amanota asigaye azana agiye, ntabwo ari amanota ahura n'amafaranga wirirwa umushyiraho, ntabwo bihura, sibyo? Ikindi nacyo, akagira ikindi kibazo uriya mwana azaramuka kimubayeho, ni ukuri umbabarire, umbabarire. Twe natunanira hari ubundi buryo tuzakoresha, sibyo? Sinzi ikintu ubundi kiriko kiramurarura, ariko ni imyaka, ni imyaka, iriya myaka arimo niyo imushuka. Ariko agomba kumenya yuko nyuma y'iyi myaka ubuzima bukomeza. Ejo bundi numvise naratunguwe kumva uriya mwana ariko ahumura itabi. Uravugisha ukuri? Narabiguhishe, ariko byarambabaje. Ndamurema, ndamuhamagara, ndamusohokana turi babiri, ndamubwira nti: "Uwo muco, ibintu usigaye utanga, uri kubikura, uri kubyigishwa na bande?" Byarambabaje. Ukumva ibyo bintu bimeze gutyo ukanyihorera, ntunabimbwire? No. Mwese uzi ko muri kimwe. Nashatse kubanza kugira ngo tubanze tubikemure nka mushiki na musaza. Waramuvugishije se? Waramuganirije? Ya. Ariko Fiesta uburyo yamvugishije ameze nk'uwanyweye itabi koko. Uzi ukuntu yandoraga? Ariko bigomba guhinduka. Natunanira, umva, bo ndabanza kwanza ngerageze mubwirishe umunwa rimwe, kabiri, gatatu, nibyaga uriya ntabwo azananira. Araba yagarutse ko yagiye yikukinze. Ndaje mwandikire message mubwire nti saa 2 z'ijoro zikaramuka zigutanze Saa 2 mu yo rugo. yose? Saa 2. Saa 12, kuko njye saa 2 mba nkeneye kuryama, ejo mfite akazi, mba nkeneye kuzinduka. Umubwire basi saa 1 aba ageze ahangaha, kandi naza ubanze umwinukirize, umbwire ko unyumvire ko ibyo bintu atabinywa. Okay, uko kuntu bivuze njye ndi kubyumva neza, sibyo? Reka ngerageze mubwire kuri message. Ndabizi ngerageje no kumuhamagara ntabwo yamfata. Mubwire nti saa 12 zikaramuka zigutanze mu rugo, urariyuri turi kumwe. Ndaza kubimubwira uko nguko. Kandi ikindi naco, mama, ugerageze uriya mwana twumvikane, tubigendanemo, sibyo? Ariko utamubwira nabi, uvuge utuje. Fiesta arivumbura, ushobora kumubwira uhubuka ukamuburira rimwe. Ubanze umubwire utuje. Sibyo? Ntumubwire nabi. Ibyo kumubwira ntuje urabizi, njya mbigerageza, ariko nta ukuntu mubwira ikintu kimwe, namubwira kujya ibumoso akajya iburyo, tukanyurana. Biriya ntuje ntabwo mbikunda, urabizi. Sinkunda kuriya kuntu mvuga agashaka dukore ngo mpangara ngo uhangare, simbishaka. Amenye ko ndi musaza we muruta. Nyine nawe umubwire utamukanga cyane, mu buryo butuje. Numukanga, Sawa. icyangombwa ni uko mbona byatunganye, natwe Ariko tukagira icyo ikibazo dukora. nawe, izo mbugwe za kibyeyi cyane ubwo muzanama nizo zizava zidukoraho. Aha, sawa. None nzahana ngeze ryari ko mwanduye mwese? Mama, ngenda mbabare, ntunkurikire inyuma yawe. Fishi, ntabwo ushobora kuva hano. Kabiri, aza kumujyana Utumva, utajya. Aza kumujyana mu nzu. Fishi, ntabwo ushobora kunyumva. Ndabyanze. Ntabwo ushobora kunyumva. Ako ubundi ufite ikihe kibazo? Mbabara ubwo ikibazo ufite ubundi ni ikihe? Kuba ngenda se ndi umwana uri ugenda inyuma ukubwira ngo ngiye ahangaha, njye nkubwira ati: "Mama, hamagara bushya umva ibyo ushaka." Ntabwo nzigera mbikora n'umunsi n'uyu n'umwe, sinzigera. Ngaho gara aho ngaho. None se aho se hari inzira naca inyuma, naca hehe hose nahaca? Fiesta, wanyumvisha? Ubu abaturanyi, abantu bose bajya bahora bumva nshwana nawe, wamba bariya basigaye. Fiesta, ujya wibuka ukuntu nakureze, ukuntu nakubyaye, unduhije ibibazo byose? Ariko Mana, Fiesta, uruguma mfite ahangaha uraruzi, mbagwa kubera wowe. None reba imyitwarire, imico usigaye ufite. Ndakubwira ntunyumva, kubera iki? Fiesta, wamba bariya ahasigaye ukanyumva, Waciye bugufi ukanyumva nka mama wawe wakubyaye, Fiesta. Mama, nimba uricuza impamvu wambyaye cyangwa se ngo uko wambyaye, sibyo, si bindeba. Ntuzongere kumbyara ukundi. Wambyaye rimwe, ntuzongere. Fiesta, Fiesta! Urajya he? Ndageze, ibyo birakureba. Ako ijoro waraye utashe, n'igitondo uzindutse ugenda. Ubundi umushahara winjiza muri ino nzu n'uyuhe, ko nta musaruro n'umunsi n'umwe ndigera mbona winjiza ahangaha? Ariko ubundi bigenda gute ngo usigare ugenda wambaye ubusa n'ibuno hejuru ku muhanda? Ariko ubundi bigenda gute ngo mama avuge wowe umuvugiremo, ubundi ntugire ubwenge? Wese ufite umeze gute? Unbaza aho ngiye gute? Nakuba hari n'umunsi umwe narakubaza ngo wowe ugiye he? Ntabwo biba bikureba. Nanjye ntibikureba, vraiment, nanjye ntibikureba kumbaza aho ngiye. Hey. Ubundi we na mama barabaroze. Aka gakobwa gakubise ubundi ngubu njyewe. Akubita nde? Akubita nde? Ariko Fiesta, ubundi wowe uribagiwe aka kanya, uribagiwe ubuzima ejo bundi mama atugongona turi abana babiri, nje nawe uravyibagiwe. Uzi ukuntu ugenda hari imbere? Ntazongere kumbyara ukundi. Yambyaye rimwe, ntazongera kongera kumbyara. Ariko ubundi aka kanya niho usigaye wubahuka mama ukamubwira amagambo nk'ayo ngayo? Hi, Bro. Hi. Ko tutagenda gute? Aho bose baba banyoroheye, uzi amagambo bafite? Rekana nabo. Ubundi ni wowe usigaye uza ukatwicira umwana w'icyo wandaya wowe, eh? Uvuze ngo iki? Ngo ni iki? Mama, ndebera. Ngo ni iki? Agasuzuguro gusa. Ni wowe usigaye uza ukamwica, ugasigara umutahisha amajoro kuge. Excuse me. Ubusa ubwenge. Amatabi yose usigaye uza nuko usigaye uyanesha n'ijana n'indaya. Reka nkubwize ukuri, ndambiwe bino bintu. Ubu se chéri, ubu ariko nyagasani. Fiesta, Fiesta, urambabaje, nkubwize ukuri, urambabaje. Genda ukaramukubwiye. Ninjye wishimishije noneho kwita umugenzi wanjye Ndakubwiye ngo indaya. ntugaruke. Kwita indaya. Ntugaruke. Ngaruka se kumara icyo ubundi? Igereza yanyu gusa. No, Fiesta. Mama. Fiesta, ni wowe se? Fiesta, nari narabivuze, ni ukuwabaye, nari narabivuze. Mundebera noneho iyi myenda uyikuye hehe? Akasa ni nyirinkuru. Uwanze kumvira se na nyina yumvirije. Dore uratoragura amasashi, ibi ni ibiki? Nyine ibi ngibi ndabigurisha, bampa amafaranga. Ariko Fiesta, nakugiriye inama inshuro zingahe? Musaza wawe yakubwiye inshuro zingahe? None dore ukuntu usigaye umeze. Ubu se abantu baturanye bakubonye, abavandimwe, basi mbabarira uve muri uyu muhanda. Nanjye kubera ibyo ngibyo niyo mpamvu nagarutse mu rugo. Ese nigiye inama yo kwigendera nyine nkayanoragura bino bintu, ubundi nkagurisha bakampa n'amafaranga. Ariko mama, ni ukuri ntabwo nigeze mbyitaho ibintu byose wambwiraga, ariko narabibonye. Na ba bandi twagendanaga cya gihe, nta nubwo nzi n'iyo baba, byose byararangiye. Nagendeye mu kigare mama, ni ukuri. Nyiri umwana se uzi ko nakubaga, bose nabakuye ku ishuri bari. Ariko mama, wambabariye koko? Nari naranze kugaruka mu rugo narabikubwiye ngo mbabarire, ariko nukuri kiriya ni ikigare nari ndimo. Bariya bose nabakuye ku ishuri. Tumaze kugenda cyagiye nkubwira ngo sinzagaruka rero. Mana, nahise ngira ngo narababuze bose, nta nubwo nzi n'aho babarizwa, ni ukuri. Ni ukuri na bariya, ni ukuri nta nubwo nzi ahantu bagiye. Twese tuburana nabo, noneho maze kubabura ntabwo nari kugaruka muri iriya nzu, ni ukuri. Nahise ngenda nyine nshaka ubundi buzima nyine. Muri gereza. Mama, wambaye ukajya kubinyibutsa koko? Ariko mama, kera sinari undi umwana mwiza, ni ukuri. Bariya nabakuye ku ishuri. Kiriya ni ikigare nari ndimo. Ubu ngubu nibwo nzi ingaruka z'ibigare, kugendera mu bigare. Ariko numbabarira nzakubera umwana mwiza, ni uko ntabwo nari kuzagaruka mu rugo naragusaba imbabazi. Wari ubifite muri gahunda? Ese mama, nari kuza nkinjira hariya hantu narahura nawe? Nta nubwo nari mfite gahunda, nta nubwo nari nzi ko tuzahurira no mu muhanda, ariko nakubonye. Basi mbabarira, numbabarira nacike nazambabarira, ndabizi neza. Mama, wambabariye koko? Ntabwo nzongera. Ubu si ibi ngibi ndi gukoraho nta ikintu bizangezaho, ni ukubona ibyo ndya gusa nyine nkaryama. Ubu se wariye? Nyine nari kurya nyine ari uko maze nyine kubigurisha. Ariko mama, wambabariye koko? Merci. Nta ibi ngibi nta kintu byakumarira wowe. Bite muri poubelle, muri iriya poubelle. Mama, urambabariye se? Ni ukuri ntabwo Ntabwo nibyo bintu muri poubelle hariya hatagira n'ubona kujugunya. Fiesta. Ntitaye ku byabaye byose, uri umwana wanjye, urumva? Ntitaye kuko wantutse, ntitaye ku byo wavuze, ku byo wabwiye musaza wawe, ndakubabariye. Mama. Ndakubabariye, urumva? Ubundi baravuga ngo ibyaye ikiboze irakirigata. Humura.